Agasiga umukobwa wambaye wikwije, agatwara umukobwa wambaye ikanzu y'ukuboko kumwe. Nugera mu rugo n'ugusigaye azagukuraho. Utangiye kurambagizwa, utangiye gutekereza urugo, utangiye gutekereza uwo bazabana, uri ku isoko, nkoresha iyo mvugo, akajya mu isoko kugura umwenda azambara kugira ngo abamureba bamunyuzemo ijisho bazamurambagize, agasanga ikanzu ebyiri, ifite amaboko abiri n'ifite ukuboko kumwe, akagura ikanzu y'ukuboko kumwe, agasiga ikanzu y'amaboko abiri. Guhitamo umusore ugiye kurambagiza umugore uzamubyarira abana, uzamuhera abana uburere, agasanga abakobwa babiri, uwambaye ikanzu y'ukuboko kumwe n'uwambaye ikanzu y'amaboko abiri, agasiga umukobwa wambaye wikwije, agatwara umukobwa wambaye ikanzu y'ukuboko kumwe. Nugera mu rugo n'ugusigaye azagukuraho. Izi divorce muri kubona, ibi bibazo muri kubona, ni ibyo abantu bagiye bahitamo bakoresheje amarangamutima. Agahitamo umuntu uko abonye atwaye imodoka, kumbi niyo yatiriye, yagera mu rugo yayitirura, intambara ikaba irabaye. Wahisemo utashishoje. Amatorero ni menshi, hari ADEPR, hari Gaturika, hari Angirikani, hari Isilamu, hari Abadive. Uri responsable wo guhitamo itorero ujya gusengeramo. Wiza kudutesha umutwe ngo barambwira ngo nambare birebire, wabihisemo ngo ibintu byambare. 2004 nabaga muri korari. Igihe kimwe ndi kuririmba, umuntu arandeba, nari nambaye ipataro nahaye no muri Kudi Fesi, cyari igipataro kinini cy'umukara. Dusohotse arambwira ati: "Ko nshaka kugurira ipataro igukwira, urabyemera?" Ndabyemera. Ampereza 5000 ngo njye kugura ipataro. Ampaye 5, mbona mu muryango w'iwacu nta muntu wigeze yambara ipataro y'5000. Ndagenda ngura iy'icyatanu. Mu nyumva amahitamo meza, ndagenda ngura ipataro y'icyatanu ngo nsagure 35. Ngura ipataro y'icyatanu, ku cyumweru nza gusenga nyambaye ipataro y'umutuku, njya muri korari ndaririmba ngo nabemeje, ndabyina. Kumbe harimo umuntu w'umusirimu udusohotsa, njyana inyuma y'urusengero, arambwira ati: "Niko, iyo pataro wambaye ko ari inkobwa?" Uzi ko iyo karande, buriya amahitamo ashobora gutuma wubahwa cyangwa ugasuzugurwa. Nakurikiye irahira rya Perezida Donald Trump ejo bundi, ndanezerwa cyane. Yavuze amagambo meza ari kurahira, numva umutima wanjye ukozweho. Yahagaze iruhande rw'abagabo bakomeye baherutse kuyobora igihugu cya Amerika cyatambutse, arababwira ngo: "Mu ndahiro yanjye ndahiye, ubu tuvugana muri Amerika umugabo agomba kuba umugabo, umugore akaba umugore." Isi igeze ahantu umusore ahitamo kubana, ariko amahitamo araguye, ariko abantu basaze. Umuntu agahitamo umukobwa mugenzi we ngo abe ari we babana. Uyu mwaka ni uguhitamo neza. Gahunda y'uyu mwaka ni uguhitamo neza, gucuruza uhitamo neza, kwiga uhitamo neza, kurambagiza uhitamo neza, kubaka uhitamo neza, kwiga uhitamo neza, kurira indege uhitamo neza, gukizwa uhitamo neza. Tera haleluya!